Uhora wibaza impamvu amakaro ya Twyford nubakiye ubuye kuri qualité. Reka tujya nahakorerwa. Mu ruganda habanza kujya gushaka ibyo akorwamo raw materials bikorwa kuri site nyinshi zitandukanye hagamijwe umwihariko kuri produit final izasohoka ariyo makaro. Amabuye yabakuye kuri site ashyirwa mu mashini zabugenewe ziyasya kugeza bayifu. Ahijyanwa mu yindi mashini igenda ivangamo n'amazi make make kugeza ibaye nk'igikoma. Iki nacyo cyongera kujyanwa mu yindi mashini iyungurira igakuramo n'utwanda twose dushobora kuba twabangamira ikorwa ry'amakaro. Nyuma cya gikoma cyangwa pate yaturutse kugusya amabuye inyuzwa mu mashini irimo umwuka ushyushye ikimara gusohoka ikavangwa n'izindi produits zifasha noneho kuba yakorwa mikaro. Etapi ikurikiyeho nta yindi ni forming cyangwa guha amakaro form ikorwa n'imashini yabugenewe ayihabwa ya pate maze ikayifata cyane pressing maze igakuramo form ishaka bitewe n'uko ikaro rizaba rimeze kuko risohoka yamaze no kuriha ibipimo byagenwe. Nyuma yo guha amakaro form n'ubundi abagisa nkatose hakurikiraho noneho kuyatwika ku bucyuye bwo hejuru ku buryo yuma bidasubirwaho bituma atamene ku busa adacegerwa n'amazi. Ibi byorohereza etape ziba zigiye gukurikiraho. Mbere ya etape yo gushyira amabara na design ku ikaro rigiye gukorwa rikiva kumutswa ku bushyuhe bwo hejuru hari produit ishyirwaho kugira ngo yorohereze imashini printinga ikorere surface idafite inenge n'imwe byatuma printing idakorwa neza. Nyuma y'ibihaba hakurikiyeho guprintinga ku ikaro hifashishijwe imashini ya 3D iyishyiraho design ku buryo namwe afite imigongo cyangwa inguni kuri surface hose iyi mashini ibikora ku buryo buyoroheye. Ikaro rikiva muri printer rishyirwaho indi kushe hejuru birinda kuzakobukana nyuma y'uko warishyize mu nzu yawe bikanaryohereza gukorerwa isuku ku buryo bwihuse kandi bunoze. Iyo bigeze aha ntibiba bihagije kugira ngo twizere ko amakaro yacu akomeye twongera kuyanyuza mu mashini ifite ubushyuhe bugereranyije ariko igihe kinini ku buryo yose aza angana akomeye kimwe kandi asa. Mbere y'uko akazi karangira basigaye ikintu kimwe cy'ingenzi aho duhanagura ikaro n'imiti bikozwe n'imashini yabugenewe ku buryo surface yayo iba yererana isukuye nta nenge n'imwe waribonaho. Aha niho n'utudetaye tutari twanogeje dukosorerwa. Nta kindi kiba gisigaye uretse gutoranya amakaro hashingiye ku ngano yayo size amabara na design ubundi agashyirwa mu makarito yayo yabugenewe. Mu gusoza amakaro yose yakozwe nyuma yo gutoranywa no gushyirwa mu makarito yayo tuyajyana muri warehouse zacu kugira ngo abikwe neza aha kivi iwacu mu bubiko ajyanwa mu nyubako y'inzozi zayo wahisemo ko iba impano iramba y'abagaciro mu buzima bwawe. Twyford, better tiles, better life.